Jewe ndi umumama w'abana batanu, abahungu 4 n'umukobwa umwe. Mu runana nkina ndi Nyiramariza, nyine muri Museke we nkakina ndi Manyobwa. Ni ibintu nari mazemo n'ubundi n'igihe nari naratangiranye n'indamutsa za Orenfort muri 84. Ubundi ngewe navutse ndi umwana ubundi ushabutse, kunda ibintu byo gusetsa, no mu buzima bwanjye ntaho nkunda guheranwa n'ibintu by'umubabaro. Ngewe ndiyakira njya mbishimira Imana, niyakira byihuse. Nari umwana ukunda gusetsa ku buryo nigana primaire nabaga umushyushya rugamba kwa kunda abana baba bagiye kwinjira mu ishuri. Ubwo rero nyine nibwo 83 natangiye akazi muri Orenfort. 84 rero indamutsa ziratangira. Twatangiye ari ibintu bya groupe d'animation, ngewe mpitamo ikinamico. Twatangiye mu ndamutsa dukina umukino witwaga Ruteruzi ndatashye. Yari umukino w'indaya. Indaya mbese w'abana babaga mu mujyi barabaye ibintu by'ibirara. Indaya zikorana nyine n'amabandi, gutyo n'uwo mukino numva twatangiriyeho. Nibwo bwa mbere rwose nari mvumbuye ibintu byo gukina amakinamico. Ubwo rero ku bw'ayo mahugurwa ko guhura n'abandi bakinnyi harimo abakinnyi b'abahanga bariya ba Sebanana Andrea, ba Mukesha batwaye Dismas, ba Baganize Elifazi, ba Mukampamira Stephanie, bari benshi mu ndamutsa. Twajyaga hamwe tugategura umukino tuzakina, tukawunonosora, tukawukina koko tuzi icyo tugiye gukina. Hari n'abanditsi bandikaga imikino koko iryoshye. Ubundi ngewe rwose hari umukino naritiriwe ku buryo utageraga kuri Radio Rwanda ngo baze ngo Uwimana Consolata umumenye. Bari baranyitiriye Bazirunge, uriya mukino wa Bazirunge zanjye z'ibisogo. Ninjye wawukinnye nitwa Bazirunge. Umukobwa nyine wari warazengereje mukase, akamukorera ibintu bibi cyane, hafi no kumwirukanisha no gutuma mbese umugabo amusenda, ariko biza kumenyekana ku munota wa nyuma. Uwo mukino rero bari barawunyitiriye, iwe no kugeza n'ubu abakera iyo duhuye barambwira bati Bazirunge waho. Gukina ndi Manyobwa ni ya mahugurwa nakubwiye, nge niyo nkigenderaho yo mu ndamutsa. Ubundi barakubwiraga ngo iyo uri umukinnyi ugomba gukina ibintu byose bishoboka. Nk'ahantu nagiye ngera nko ku bigo by'amashuri, abana bagasohoka mu ishuri ahubwo nkikanga bari bumfunge, bose bakaza bati ntibishoboka, ntabwo Manyobwa ari uriya muntu. Twebwe Manyobwa tuzi ko ari umuntu wapfuye amaso, wahombanye amatama, wakutse amenyo yose, mbese wangiritse kwa, bagasanga ni umuntu ukiri muzima, ufite amenyo, amaso yose akirimo nubwo ari duto, ariko twose tukirimo twiso. Ikinamico nibuka kurusha izindi zose niyo nakinnye ndi Bazirunge zanjye z'ibisogo. Nkibuka n'iriya nakinnye ndi directrice y'abana bari baribigumuye banga ibiryo. Nari directrice ndi kubacyaha bamwe ndabirukana. Abana bagandisha abandi ku ishuri ngo ntibahate ibirayi, mwavuga ngo ndo kwa kanaka, undi ngo ndo kwa kanaka. Ubwo aho ni mu ndamutsa. Mu runana nyine ho navuze ko nitwa Nyiramariza. Nge na Stefano hari agace nibuka cyane. Stefano yaraheze mu Kibahima, yaranze kuza mu rugo, ajya mu Kibahima. Agezemo Ikibahima ikintu cyari cyamujyanyemo ni umutima wamukomangaga, yari yaragiye mu nda yazana indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Aragenda ahera mu nzu arwariramo, araremba,
akaringiti kamufataho, hari ndumva hari nishyizemo ko yari arwaye indwara za zindi zisohora mu myanda, akaringiti kuko nagiye kukamusanga karamufasheho, yarafatanye nako. None nkibuka yaragiye kwa Nadina, agashaka ko ntabimenya, agashaka ko ntavuga n'izina rya Nadina. Ndibuka mvuze ngo uwo muntu mbuza kuvuga muvuga nk'inshuro 5, mvuga ngo Nadina, ankubita urushyi rwiza rw'imbatura mugabo. Nubwo nkubita ibyo urimo ntago ari byiza, wavuye kwa Nadina aho ngaho, uwo Nadina mbuza kuvuga ni ikihe kibazo gihari gituma ntavuga izina ryitwa Nadina? Hanze y'ikinamico tubana bisanzwe, ubundi urabona tuba twarabaye umuryango, turi umuryango, turakundana, turasurana, ariko ni mu buzima busanzwe nk'uko wagira umuvandimwe bisanzwe, gusurana habonetse akanya, ubundi duhurira muri studio. Hari n'igihe umuntu atamenya aho undi yanyuze. Inyungu mu gukina irahari ifatika. Nakubwiye ko bamaze imyaka itari mike mu buzima, urugo ngewe ari ngewe uri mu rugo ngenyine, ari ngewe ureberera urugo, ureberera umuryango. Ariko byangiriye akamaro, umuryango wanjye ntabwo wabuze icyo kurya cyangwa ngo abana babure icyo kwambara, babure n'ibikoresho ngenerwa by'ishuri. Barabibonaga, barize bigana za kaminuza. Icyerekezo cyanjye nyine ndacyerekeje mu gukina, mu buhanzi, kuko mbukunda cyane. Noneho nkakangurira n'abana bakiri bato nabo kubukunda, kuko twe turi gusaza, kandi mu gusaza muri bya bintu byagiriye igihugu akamaro twumva tutagenda ntabo tubyigishije. Bagomba nabo kuzakomerezaho, nabo bakazagenda babihererekanya. Ikinamico ni inyigisho mbese.